Bahaye ikaze muri aya makuru mu buryo burambuye ngendera dukunda Mugisha Yvonne na makuru agarariwe na Alphonse Twahirwa. Dutangirire ku banyeshuri barenga 200,000 mu Rwanda batangiye ibizamini bisoza amashuri abanza. Minisitiri w'uburezi atangiza ibizamini mu kigo cya Groupe Scolaire Gisozi ya mbere muri Gasabo, yavuze ko uyu mwaka yiteze impinduka mu mitsindire y'abanyeshuri bitewe n'uko hari bimwe mu bibazo byatsikamiraga ireme ry'uburezi byagiye bikemuka. Iyi minisiteri rero yasabye ababyeyi gufasha abana kwitegura neza ibizamini. Tantoni Gasigwa yarahatubereye. Mu rwunge rw'amashuri rwa Gisozi ya mbere niho hatangirijwe ibizamini bisoza amashuri abanza ku rwego rw'igihugu. Kuri uyu wa mbere, Kwizera Gilbert na Kamikazi Daniela ni umwe mu banyeshuri batangiriye ibizamini kuri iyi site. Aba banyeshuri ngo biteguye intsinzi nta kabuza. Twize neza, twasubiyemo mu rugo, twasubiyemo, twazaga kwiga hano kwa gatandatu, nyina barimo nabo baradufashije n'abarezi bacu. Nta mpungenge ufite? Oya, naza. Nize neza n'abarimu baramfashije cyane. Mukayisenga Donatire, umurezi kuri urwunge rw'amashuri rwa Gisozi ya mbere, yasobanura impamvu iri shuri ryizeye gutsindisha. Avuga ko mu mpinduka bakoze harimo no kuba mwarimu yarabaye inshuti n'umunyeshuri, bityo akabasha kumenya ufite intege nke n'uburyo yamufasha. Icyo nakoze nk'umwarimu kugira ngo abana banjye batsinde, icya mbere ni ukugirana ubumwe njye nabo. Ntibantinye nk'aho ndi mwarimu, ahubwo nkumvikana nabo, tukaganira, nkagenda ndeba capacité intellectuelle ya buri mwana ku buryo aho afite intege nkeya muzamura. Minisiteri y'uburezi ivuga ko uyu mwaka utandukanye n'iyarangiye, kuko ngo nibura imyaka ishize icyorezo COVID-19 cyagiye gikoma mu burezi mu nkokora, ariko uyu mwaka ngo abanyeshuri babashije kwiga neza. Ku kijyanye n'ireme ry'uburezi, Minisitiri w'uburezi Bwana Twagirayezu Gaspar avuga ko iyi minisiteri hari impinduka yakoze uno mwaka. Ikintu cyabaye ni uko umwaka ugenda, imyaka igenda yiyongera, birumvikana ko hari ibigenda bikorwa neza. Ari abarimu bagenda biyongera, ari amahugurwa agenda yiyongera, ibikoresho bigenda byiyongera. Tukaba twizera rero kandi ko nk'iyo turege amasuzuma bumenyi agenda akorwa, tugenda tubona ko ibyo dukora umusaruro ugenda wiyongera. Tukaba twizera rero ko uno mwaka tuzabona ibirenze ibyo twabonaga mu myaka ishize. Ababyeyi icya mbere tubasaba ni ugufasha abanyeshuri kugera ku ishuri ku gihe, kugira ngo ibizamini bitangirire ku gihe, kubera ko nk'uko mubizi iki ni ikizamini gikorwa rimwe mu mwaka, bikaba bisaba ko rero abanyeshuri bakitegura kandi bakagikora neza. Ikindi ni ukubafasha kwitegura bari mu rugo, bakitegura bagasubiramo, ariko nanone bakanaruhuka, kubera ko no kuruhuka nabyo ni ingenzi kugira ngo babe bashobora gukora ibizamini byabo neza bitonze. Abanyeshuri bose bazakora ibizamini bisoza amashuri abanza ni 222,999. Harimo abahungu 191,189, abakobwa 111,000, n'abanyeshuri 810. Ibi bizamini bizakorwa kuri centre 118,000 ziri hirya no hino mu gihugu, bikazagenzurwa n'abarimu 12,332. Dantoni Gasigwa, Flash TV. Reka abanyeshuri bose bari mu bizamini bya leta tubifurize amahirwe masa. Tukomereza amakuru yacu. Mwemwe mu miryango itandatu yahawe inka zaturutse ku nka ebyiri madamu wa perezida Jeannette Kagame yagabiye ECD y'icyitegererezo ya Nyabihu, iravuga ko kuba yarahawe inka izafata iya mbere nayo igaha n'abandi, bityo imirire mibi n'igwingira biba amateka muri ako karere. Umuhoza Honore yarahatubereye mu karere ka Nyabihu. Madamu wa Perezida wa Repubulika Jeannette Kagame binyuze mu Mbuto Foundation, inka ebyiri aho imwe yari ifite n'iyayo zagabiwe ECD Modo ya Nyabihu iri mu murenge wa Bigogwe, kugira ngo abana baharererwa bajye babasha kubona amata bitabagoye. Kuri ubu izari inka ebyiri zimaze kuba 11 mu rwuri. Rero twishyize mu matsinda aho dufite abanyamuryango 57 bafite uruhare kuri ziriya nka mwabonye twatanze. Nyuma yo kubona ko izi nka ziri kugenda zororoka, ababyeyi barerera muri ECD y'icyitegererezo ya Nyabihu bishyize hamwe maze batangira kujya borozanya zimwe muri izi nka. Mukarutera na Meretiride ndetse na Masengesho Murekatete ni bamwe mu bahawe inka, bagashimangira ko amata bahawe nabo bazayageza ku bandi. Nabyakiriye neza cyane, kuko inka mu muco nyarwanda ni ikimenyetso kigaragaza urukundo, kandi akaba
n'umusaruro wayo utatuma umwana agwingira bitewe no kunywa amata. Ubwo rero muri rusange mbifashe nk'aho ari amata bampaye. Iyo mpamvu rero nanjye nishimye kandi ko iyi nka bampaye izagirira umusaruro abaturanyi ndetse n'abandi muri rusange. Ubwo kuba worojwe bivuze ko nawe uzoroza abandi? Cyane rwose, urukundo bangaragarije nanjye ntago nareka kurugaragariza abandi. Kubamba ngabiwe inka rwose ni urukundo ruhebuje nabonye, ntabona uko nsobanura kuba cyane rufite aho ruvuye n'aho rugeze. Nishimira cyane ko nanjye muri urwo rukundo nzafasha abandi nk'uko narugiriwe, nanjye nkafasha abandi muri ubwo buntu tukabusangira, asigaye tugakomeza kubana neza. Kugeza ubu imiryango itandatu niyo imaze guhabwa inka. Muri iyi itandatu imiryango ine ikaba ari isanzwe irerera muri ECD y'icyitegererezo ya Nyabihu. Ni mu gihe abandi babiri ari abafatanyabikorwa bafite aho bahuriye na gahunda yo kurandura imirire mibi mu bana. Kanyamibwa Calixte akora mu mushinga Gikuriro kuri bose, akaba ashinzwe gukurikirana ibijyanye n'imirire. Igikorwa cyiza cyane, igikorwa kigaragaza ubufatanye bwiza buranga buri hagati mushinga Gikuriro kuri bose, Imbuto Foundation ndetse n'akarere muri rusange. Igikorwa cyiza kubera ko inka tugabiwe ni inka natwe tuzagabira abafatanyabikorwa dukorana nabo. Ababyeyi bafite abana bari munsi y'imyaka 5, ababyeyi bari mu mashuri mbonezamirire, kuko izabafasha mu gihe izagira igihe cyo gukamwa. Noela uyobora ECD y'icyitegererezo ya Nyabihu avuga ko ibi byose bitari kugerwaho hatari ubuyobozi bwiza. Ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu, Madamu Jeannette Kagame watekereje umushinga akawuzana mu Rwanda, ukaba uri mu turere twose tw'u Rwanda. ECD center zirahari, buri karere irahari, hafi na buri murenge, ndetse noneho n'amarerero yabaye menshi ku buryo abana bafu bageze no ku marerero hasi. Ni igikorwa gikomeye, ni gahunda ndende. Nagira ngo mufashe dushimire nyakubahwa Facility watekereje gahunda y'imbonezamikurire akayigeza hejuru. Muri rusange ngo intego y'ECD y'icyitegererezo ya Nyabihu ifite ni uko mu myaka 5 hazaba hamaze korozwa imiryango igera kuri 40. Umuhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Nyabihu mu burengerazuba bw'u Rwanda. Mugenzi wacu Umuhoza Honore, reka tumushimire, akaba dukuye mu karere ka Nyabihu twerekeze mu karere ka Nyagatare, aho bamwe mu batwara imodoka zitwara abagenzi mu muhanda rya Bega Rwimiyaga ka Gitumba barasaba ko bakubakirwa gare mu Rwimiyaga kuko babura aho baparika, bigatuma rero bandikirwa na polisi 50,000. Ubuyobozi bw'akarere ka Nyagatare bavuga ko iyi gare iri gutekerezwaho nubwo nta gihe cyashyizweho izatangira kubakwa. Ntirenganya Charles mu karere ka Nyagatare. Aha ni mu murenge wa Rwimiyaga mu karere ka Nyagatare. Ni ku wa mbere umunsi haremwa isoko rya Rwimiyaga rizwiho kwitabirwa n'abantu benshi cyane. Birumvikana ko n'imodoka ari nyinshi kuko zimwe ziri kuzana abacuruzi n'abaguzi, izindi zibasubizayo. Witegereje urabona umuvundo w'izo modoka kuko zimwe ziparitse iruhande rw'agakiriro, izindi ku muhanda mu buryo butemewe n'amategeko. Bamwe mu batwara izi modoka bavuga ko kubera kutagira gare ariyo mpamvu baparika aho babonye, ari nako bacengana n'abapolisi kuko ufashwe yandikirwa amafaranga 50,000 kandi bikaba byanateza impanuka. Gare irakenewe kuko nk'ubu iyo dupakiye dupakira mu kajagari hano, umupolisi yagusangarira ku cyapa akakwandikira na parikingi. Urabona uyu muhanda ahantu turi ugasanga iyo uje nk'ubu ari nko kuwa mbere nk'ubu uraza kwa kundi ushobora kuba ushyiraho umwe umugenzi wahagarara nka hano ku muhanda akakwandikira. Ibyo dupakira akajagari kabisa, mu kajagari gare yo Rwimiyaga kabisa irakenewe. Gare irakenewe cyane kubera ko hano iyo ari nko ku munsi w'isoko ubona ari ibintu by'akavuyo, ukabona umunyonzi, umumotari, imodoka bigenda bibisikana binyuranamo, urumva ko ari ibintu by'akajagari biteza n'impanuka cyane. Gare irakenewe cyane kubera yuko iyo turi kuva i Kigali tugaparika muri icyo cyapa cyo hakurya imotureba epfo batwandikira 50,000. Rero byaba byiza gare iramutse ibonetse. Aba bashoferi barasaba ko bakubakirwa gare izatuma nta mivundo yongera kubaho, bikagabanya impanuka n'amande bandikirwa kubera kwica amategeko mu muhanda. Kuduha gare Rwimiyaga kuko
urabona dusora imisoro ariko nta gare tugira iyo ni imbogamizi kabisa dufite mu kibazo cya transport hano Rwemiyaga icyo dusaba ubuyobozi ni uko batwubakira gare ari abagenzi ari n'abandi bakabona uko bajya bakoresha serivisi zabo icyiza rero mbona turamutse tubonye gare nuko n'imibereho y'abaturage yakiyongera umuntu ashobora guhita avuga ati kanjye gucuruza miti uhariya muri gare undi yenda agahita abonamo akazi ko gukata amatike n'abandi bacuruza imbuto n'amazi bakagira gute bakabona uko bageza ku baturage cyangwa se ku bagenzi amazi na ji n'ibindi byose babikenewe rero bya byiza gare iramutse ibonetse tukayatona uko duparika nayo mande tukabona twayakira Bwana Gasana Stephen uyobora akarere ka Nyagatare avuga ko iki kibazo kizwi kandi kiri gutekerezwaho ariko hari ibindi bikorwa remezo byari byarashyizwe mu ngengo y'imari y'uyu mwaka ushize n'ukurikiyeho akaba ari byo bizabanza kwitabwaho na gare ikazakurikiraho na gare yego hari na gare ariko muri iminsi mwabonye ko nk'ibijyanye n'ubuvuzi abantu bari bakoresha centre de santé yabugaragara ubu turimo turahubaka maternité kubera ko uriya mujyi wakuze birumvikana n'umubare w'abaturage wariyongereye ubu turimo turubaka materinite nini kugira ngo ababyeyi baza hariya bashobore kubona serivisi nziza ahantu hakwiriye ubwo nari mbabwiye ko umwaka utaha dushaka gutangira kubaka isoko ubwo na gare nayo ku ingengo y'imari izaboneka mu gihe kiri imbere nayo tuzayubaka n'ibindi bizagenda bikenerwa Ubusanzwe umujyi wa Rwimiyaga ufatwa nk'umujyi wa kabiri ku wa Nyagatare mu karere kose kuba hari ibikorwa remezo bitarahagera bigaragaza ko hakiri urugendo rwo kuzamura uyu mujyi icyakora akarere ka Nyagatare kavuga ko kamaze gukora igishushanyo mbonera cy'uyu mujyi kandi kiza gutangira kubahirizwa vuba ntirenganya Charles Flash FM I Nyagatare mu burasirazuba bw'u Rwanda Niba aribwo ugifungura televiziyo yawe rekana none ngo ikaze nkubwira ko yari amakuru ya Flash TV ukomeje gukurikira na makuru kandi wakurikira ukoresha application ya Flash TV ndetse na radio dukomereze kuri bamwe mu bahinzi b'ibigori baravuga ko nyuma yo kubona ko guhangana na nkongwa idasanzwe hakoreshejwe imiti yica udukoko bidatanga umusaruro bifuza bahisemo uburyo bw'imihingire bwo kubangikanya imyaka n'ibyatsi byifitemo impumuro yirukana ibyonnyi buzwi nka pulpul ikigoro cy'igihugu gishinzwe ubuhinzi rabo gitangaza ko ubu buryo bugiye kurushaho kwegerezwa abahinzi Daniel Akizimana mu nkuru irambuye Hashize igihe mu Rwanda hatangiye uburyo bw'imihingire bwo kubangikanya imyaka n'ibyatsi byifitemo impumuro yirukana ibyonnyi buzwi nka push and pull bamwe mu bahinzi babukoresha baravuga ko bwabafashije guhangana na nkongwa idasanzwe kurusha gutera imiti yica udukoko Senzoga Jean Baptiste na Nemeyimana François Xavier n'abahinzi bo mu karere ka Gatsibo ubwo buhinzi cyane cyane bukorwa ku binyampeke cyane ku gihingwa cy'ibigori ubwo buryo bwo kurwanya nkongwa ariko tubukoresha hari ibyatsi biterwa impande y'umurima n'ibiterwa hagati y'umurima ibiterwa impande y'umurima babyita brakarya ari ryo mu kinyarwanda ivubwe ibiterwa hagati mu murima ni umuvumbura nkwavu ariho desmodium bikorwa bite rero iyo nkongwa yinjiye mu bigori mu murima ikagera mu bigori hari ibigori cyacyatsi cya desmodium kirayinukira ki Desmodium itanga mbese irayinukira inukira nkongwa ubwo bumara bwa desmodium bunukira nkongwa noneho nkongwa igahunga ikajya hanze kuri bya byatsi biteye hanze hirya ku murima ku mpande z'umurima uburyo bwa push pull butanga umusaruro cyane bwirukana nkongwa kandi nta mafaranga bidusaba nta ni dukoresha imbaraga zacu nkuko dukoresha duhinga ibigori bose ni gihamya irahari nka cyane ko ubu imirima twahinze ubu ngubu mu byiciro bibiri bishize nta za roketi nta bise nta iriya miti irukana ubusimba mu myaka twigeze dukoresha ariko mu by'ukuri ibiguri byakuze neza ubu byeze neza umuryango mpuzamahanga Food for the Hungry ugaragaza ko uburyo bwa kamere bwo kurwanya ibyonnyi butanga umusaruro kandi bworohera abahinzi Alice Kamau ahagarariye uyu muryango mu Rwanda This technology it is easy to be for a farmer to learn
Iri koranabuhanga riroroshye kurikoresha kandi byoroheye buri muhinzi wese guhita abimenya. Ubu bwoko bw'ibyatsi bwirukana ibyoni. Ntibisaba guhora ubihinga buri gihembwe, iyo wabiteye rimwe ubivanze n'ibigori, ubutaha wongera guhinga ibigori utongeye kuvanga mu bya byatsi. Ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuhinzi n'ubworozi RAP kigaragaza ko uburyo bw'imihingire bwo kubangikanya imyaka n'ibyatsi byifitemo impumuro yirukana ibyonnyi butanga umusaruro kandi ko hari kwigwa uko bwarushaho kwegerezwa abahinzi. Dr. Tresfori Ndabamenye ni umuyobozi mukuru wa RAB. Turashaka gushyiramo abajyanama b'ubuhinzi benshi. Icyo bariho bakora, mwumvise ko bari gukora imfashanyigisho. Noneho hakazakurikiraho amahugurwa yimbitse ku bajyanama b'ubuhinzi benshi. Iyo ufite tekinoloji nk'iyi ngiyi urabanza ukayigerageza. Nibyo byakozwe nyine muri abo bahinzi. RAB yafatanyije n'ababakuriye umushinga, nabo barakorana. Bakorana n'abarimu bo muri za universite, nabo bagiye batekereza ubwo buryo. Nta kigoye kirimo rero, imbaraga zatangiye. Turifuza ko mu gihembwe cy'ihinga gitaha cyo mu kwezi kwa cyenda, izo mfashanyigisho zizaba zatangiye kuboneka ku bwinshi. Ndetse mbere y'uko n'iryo hinga rigera, tugatangira gukora ayo mahugurwa n'ibigenda bikorwa muri buri gihembwe cy'ihinga. Ubu buryo bw'imihingire bwo kubangikanya imyaka n'ibyatsi byifitemo impumuro yirukana ibyonnyi buzwi nka push and pull bukoreshwa mu bihugu bitandukanye byo muri Afurika y'Iburasirazuba. Kuri ubu mu Rwanda bukoreshwa mu turere tugera kuri 7 mu kurwanya ibyonnyi mu buhinzi bw'ibinyampeke. Daniel Hakizimana, Fresh TV. Mugenzi wacu Daniel Hakizimana, reka tumushimire twerekeze hamwe mu babyeyi bo mu mujyi wa Kigali basaba ababyeyi bagenzi babo kudatererana abana babo babyaye imburagihe kuko nubwo bahuye n'icyo kibazo bakiri imbaraga z'igihugu. Ku rundi ruhande hari bamwe mu bangavu babyaye imburagihe bagaragaza ko batereranwa bakitwa ibicibwa mu miryango ndetse bakavuzwa uburenganzira bwabo. Ubuyobozi rero bw'ikigo mbonezamikurire y'abana bato kivuga ko Leta yashyizeho imbaraga mu kwigisha ababyeyi b'abana kutabatererana ahubwo bakaba hafi muri urwo rugendo. Emirante Mugwaneza yaduteguriye inkuru irambuye. Mara gutwita mu muryango warantaye. Hirya no hino mu gihugu hari ikibazo cy'abangavu baterwa inda z'imburagihe. Ibi bikaba ikibazo gikomeye cyane iyo ababyeyi babo babatereranye muri urwo rugendo kuko bigira ingaruka zikomeye kubo babyaye. Bamwe mu babyeyi bo mu mujyi wa Kigali baganire n'itangazamakuru rya Flash basaba bagenzi babo kudatererana ababana ahubwo bagakomeza kuzuza inshingano za kibyeyi. Muri make gitwite nari mfite isoni nanjye kuko naho yacaga baravuga ngo kagakobwa ko kwa kana kakatwise, nanjye nkumva mfite ikimwaro. Ariko abandi babyeyi inama nababwira nuko bagomba kuba hafi y'abana babo babyaye. Birumvikana byarambabaje, ariko mukumba bazanda ndavuga nti si we wa mbere si wa kabiri, nta kundi nabigenza. Umwana ntago namujugunya n'uwanjye nzamuramurere. Rwose icyo mbasaba ni ukujya bihanganira abana babo. Umwana wanjye bamuteye inda afite 17 aratwita, ariko agomba kumenya ko uwo mwana agomba kumwegera akamuganiriza, nawe akumva ko afite papa na mama we bamwitayeho. N'ikibazo yahuye nacyo bafata abana babo neza si bo bonyine, byabaye ku babyeyi benshi. Bamwe mu bangavu batewe inda z'imburagihe bavuga ko baterereranwa bakitwa ibicibwa mu miryango bakavuzwa uburenganzira bwabo bikabaviramo kwigunga ndetse bikavamo n'igwingira ku bana babyaye. Umubyeyi wanjye akimara kubibona byabaye ikibazo, kwiyakira biramunanira ku buryo naho nabyaye umwana kwa muganga ntiyangezeho, kandi abandi babageraho njye kwa muganga nanabonye. Yewe no kumva ko yaterura umwana agombaga ko afite umwuzukuru byari ibintu by'ikibazo kona byaga bigoranye. Mbese nihabura kimwe cyose ninjye wakihaye ku mwana wanjye, kandi mama nahise mva mu rugo rwe nago nayo nyibana n'ababyeyi. Nkimara gutwita umuryango warantaye, ndetse n'ubu ntago baba bakibasha kubyiyumvisha. Baba bumva yuko nyine nta kintu nkibamariye, nta nzozi nziza nzabagezaho, biba bikomeye cyane. Ntago nta burenganzira ubugifite imbere yabo. Madame Ingabire Asumta, umuyobozi w'ikigo mbonezamikurire y'abana bato, avuga ko byagaragaye ko aba bana batereranwa n'ababyeyi babo koko, akaba ariyo mpamvu bashyize imbaraga mu kwigisha ababyeyi bakaba hafi y'abana babo muri urwo rugendo rutoroshye. Hari
kubafasha gusura amashuri abigaga ariko cyane cyane ikibanza no kubanza gusana imitima yabo n'imiryango yabo ikindi cyane cyane no gukorana n'ababyeyi babo kugira ngo babafashe umwana ntiyarera umwana ngo ujye no mu ishuri babafashe kusigarana abana cyangwa babafashe bajye no muri za ICD mu ngo mbonezamikurire kugira ngo abana ubuzima buko Imibare y'ikigo cy'ibarurishamibare yagaragaje ko mu mwaka w'2023 abangavu bafite imyaka iri hagati y'10 na 19 babyaye bagera ku 19,406. Abangavu baterwa inda z'imburagihe bahora n'ingaruka nyinshi mu buzima bwabo kuko bagira inshingano zidahwanye n'ubushobozi bwabo haba mu rwego rw'umubiri ndetse n'imitekerereze. Baba ari abana bagikeneye kurirwa kandi nabo bagiye kurira abo babyaye. Ibi bikaba impamvu ikomeye ituma badakwiriye gutereranwa n'imiryango yabo. Eminante Umugwaneza, Flash TV. Mugenzi wacu Eminante Umugwaneza, reka tumushimire dusoreze kubarimo mu murenge wa Jarama mu karere ka Ngoma bishimira ko leta yabahaye icumbi bikaba rifasha abarimu bagitangira akazi kubona aho baba mu gihe batarahembwa. Aba barimu baravuga ko itariki yo gutora nigera bazatora Paul Kagame kubera ibyiza yabagejejeho. Claude Karinda yaduteguriye inkuru irambuye. Aba barimu twaganiriye bigisha muri amwe mu mashuri aherereye mu murenge wa Jarama mu karere ka Ngoma baravuga ko bubakiwe icumbi rya mwarimu bikaba bifasha abarimu bagitangira akazi batarahembwa gukora nta nkomyi. Mu buhamya bwabo bagaragaza ko ibikorwa by'iterambere bakesha ubuyobozi bwiza byageze no mu burezi bityo itariki yo gutora nigera bakaba bazatora umukandida Paul Kagame. Byari imbere amashuri amacumbi atarubakwa rwose abarimu bari bafite ibibazo cyane cyane ngabarimu baturukaga hirya no hino bakaza wenda ku kigo runaka cya secondaire runaka cyangwa se cya primary cyane cyane ku bungubu abarimu basigaye baza baturutse hirya no hino barangiza bakagera ku kigo runaka cyo boherejweho baba baturutse kureba birumvikana ndacyumbi baba bagira ndani iki ndarando kuba imbogamizi twabaga nazo ni ukubona amacumbi n'aha macumbi yaragahenze naho rubonye ukabibona kure ariko kuva icumbi ryamwe muryaza ubona ko bigenda byoroheza abarimu bashyashya batari bahembwa babona umushahara biraborohereza cyane. Icyo tuzamuhemba nawe urabyumva nk'umuntu mukuru ni ukumutora kugira ngo akomeze nyine agejuru akomeze tuyobore n'ubundi. Icumbi y'abarimu icyo adufasha nk'abarimu iyo tuje turi bashya kuri icyo kigo bidufasha kubona aho tuba muri icyo gihe tutari yadavuta cyangwa tutarabona uburyo twacumbika muri aho hantu hashya tugiye gukorera. Iki turari inshingano ni 15 twese ni ku gipfunsi. Nanjye ndizera ko uko byagenda kose nzakora igikwiye kugira ngo mboneke ntore kandi ashishikariza bagenzi banjye bose ko batora bagatora ku gipfunsi bagashyigikira umukandida wacu. Bwana Mapambano Siriyake Nyiridandi, chairman w'umuryango RPF Inkotanyi mu karere ka Ngoma, aravuga ko abaturage nibatora Paul Kagame ibikorwa remezo bizakomeza kwiyongera ku bwinshi. Avuga nuko gutora nyakubahwa Perezida wa Repubulika nka Perezida wa Repubulika n'ubundi no gutora umutwe wa politiki cyangwa se umuryango FPR Inkotanyi birabaha uyu murenge n'abandi banyarwanda ni ukubaha navuga ngo assurance ni ukubaha icyizere cy'uko ibitaragezweho hagiye gukorwa byinshi kurushaho cyane ko harimo gahunda nyinshi nk'uko na manifesto abanyamuryango bagizemo uruhare ibizabakorerwa. Umurenge wa Jarama mu karere ka Ngoma n'umwe mu mirenge yari ifite ibikorwa remezo bike kuko uherereye kure y'ibiro by'akarere ariko ubu hubatswe isoko abaturage bafite amazi n'amashanyarazi ndetse n'ibindi bikorwa remezo bikomeje kuzamuka. Claude Karinda, Flash TV, nari mu karere ka Ngoma.